shajaba kuzenga niyo waja gusenga tugiye kureba iri busubirisha umuriro nabwo muranyumva jya mu kirere cy'umwuka mwubwire ijambo nagutumweho bigiye kumenyekana imana bakoresheje bakuzenga niyo waja gusenga tugiye kureba imana nyamana Fasha, tugiye kureba imana bakoresheje bazanye muri amverope ikagutera ubushomeri kugeza izi saha niyo waje gusenga uyu munsi tugiye kureba irutindi gahunda ubugewe ndi kuri tere urugewe ndi kuri edikota y'umuntu wakuzinze ndi kuri edikota y'umuntu wavuze kuzapfa nk'imbwa jyewe namaze kugera kuri tere zabo z'abavuze kuzashaka kubabajije niho ndi ubu niho ndi ubu niho ndi ubu niho ndi niho nageze z'abantu bavuze kutazabashakana niho ndi narangije kugera kuri tere y'umuntu wavuze ngo uzabyara umubajije nahageze ubu niho ndi tugiye kureba imana iri busubirisha umuriro ubwo iyo niyo turi buyoboke nguriza haleluya ebyiri nziza nziza ebyiri haleluya maze muncongeremo umuziki mbanze nkunyuke mbanze nkunyuke kuko nageze kuri edikota y'abakonikoni nageze kuri edikota yaho bakurogeye nageze aho bakuzingiye nageze kuri tere yawe batambitsemo ibintu ngo ntuzongera gukora narangije kugera ku myenda yawe batwaye bakuzingiyeho narangije naha kugereye mu buryo bw'umwuka naha kugereye aho baguciriye umurongo ngo ntuzaharenga je narangije kuhagera kuri edikota bakoreraho inama zivuga kuzabimbwa narangije kugera aho hano nkubitiramo umuziki mbanza nsereburirayo mbanza noherezayo ayo mashi araciriritse duhe imana mashi menshi cyane yaremye ijuru n'isi muyiha mashi menshi iya
Hallelujah. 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 Mwicaye uwiteka yicarire ibintu byare bibahagurukiye mwicare mu cy'Imana yavuze mwicare mu migisha mugiye kwakira niyo mwakiriye mwicare aho mutazahagurutse kwakeretse igihe mubishakiye mwicare mu mazu yanyu mwicare mu mamodoka yanyu mwicare mu bihe byiza by'umwuka mwicare aho Imana ivugira Imana ibaho umugisha mwinshi cyane oh shime Imana ngejeje hano iragahora ku ngoma irakoze cyane irakoze pe irakoze nukuri ariko noneho ngashimira by'umwihariko umubyeyi umushumba Imana ibaho umugisha cyambere ndagukunda hakunda n'umu pasteur wundi bungirije kwa kaba igifaro cy'umugabo hagati aho ndabakurikirana kenshi mbabare bagewe mbakurikirana gutekereza kuntumira mukabishyira mu bikorwa mukampa uburenganzira bwo guhagarara hangaha nanjye mbihaye agaciro mwakoze cyane Imana ibaho umugisha mwinshi cyane ya hanyuma namwe kandi murakoze kuko muri kundebana amaso y'impuhwe kubera ko bagiye bandebana b'igihe kinini iyo mbonye abantu bandebye neza numva ndikuzuzwa iri jisho mundeba ndirebwe vuba ndirebwe vuba mba numva nanjye ndi kugenda nishima pe nishima ndetse cyane hanyuma turi buganira amagambo aryoshye y'Imana muraza kwihangana ntangira gake ya byanjye byose nabonye bitangira gake ariko bigasoza neza urebye ariko umuntu mbonye bwa mbere nitwa Nyirabagenzi Alice nzwi kuri mama Lionelle hanyuma izina rya Gifaru rimaze gufata indi ntera kandi numva ndicyo pe hari igihe umuntu abiburana atari ko nawe ufitemo akantu ko kwiyemera ndagafite katari na gato rwose ntabwo ari gato kuko burya nutiyemera ntuzategereze ko hari umuntu uzakwemera nta wundi muntu wakwemera utiyemeye noneho kwanyira abagenzi Alice kuri mama Lionelle ndo umugore ufite umugabo n'abana batatu tuye muri uyu mujyi wa Kigali nabwo kandi gutura mu mujyi wa Kigali birimo ishimo ntabwo byoroshye ntabwo ari ibintu biba byoroshye utaza kubifata nk'ibyoroshye we wagize amahirwe ukawuvukiramo twebwe twawuhawe nk'isezerano Imana yatubwiraga turi mu murima duhinga ikatubwira iti nzabatuza mu mujyi wa Kigali wa Kigali umurwa mukuru w'u Rwanda hantu haba nyakubahwa Paul Kagame nzahatura ntarahagera nari nzi ko n'imihanda yose yuzuyemo ibintu by'amakaburimbo nta n'igitaka kihaba yo ngiye kubona mbona ndahari pe ubu ndi i Kigali ni ukuri ndi i Kigali n'irangamuntu yanjye niho ibaruye pe na pasiporo ngenderaho nyine ibaruye ko yafatiwe mu mujyi wa Kigali none maze kuwufata ubusega mfite n'ibyangombwa by'ubutaka mu mujyi wa Kigali hanyuma rero tujya kuganira amagambo y'Imana ariko abacuranze n'abatekinisiye mwubahwe kanze mbakore mu ntoki Imana ibahe umugisha kuko ubu tugiye gukora umukwabo kagakwabwa kawe ndakibuka kakavugirizo nako hanyuma tugiye gukora umukwabo kuko hari ibyemezo turi bufate kandi ntibikuka noneho ibyemezo bihagarariwe n'umugore ungana utya ureshya utya ntibiri bukuke kuko hari inama turi bufatire imyanzuro inama zishinzwe gutanga ibisubizo by'abera zirafata imyanzuro kuko iki kirere nimba hari kitambitse ngo ibisubizo byawe bitaza turarambekamo ibimesire bituraguritse ku buryo ibisubizo byawe bize kuko umunsi wa kane umunsi kwirirwa imbere y'Imana gutya ntabwo twebwe ntitubifata nk'ibintu by'imifikinato nitwe tubifata nk'ibintu biri bubyara ikintu kuko twe iyo dusenze hari kiba niyo twaza gutya tukicara tukarebana gusa hari ikintu kiba
naho tutavuga ngo mwami Yesu gutya presence gusa imbere y'Imana gusa tukarebana gusa hari ikiba n'ukuri hari ikiba noneho tugiye kuganira amagambo y'Imana ndi bubaheho no kubuhamya ntacyo butwaye emeretse kuvutanga mpora mbivuga burya duhora tubivuga twebwe mujye munatubabarira haruherutse kuba ngo ariko ngo nguzi ko ngo ngo ubuhamya bw'umugabo wabuhoramo ngo nta ntava atabuvuze mujye mutubabarira natwe sitwe mujye mutubabarira nimubona dutabawe natwe sitwe iyi hari giye mwatabawe turiho nabe nimubona twambara mutubabarire natwe sitwe ni sitwe twabyiteye pe nta pardon rwose sitwe twabyiteye nimubona turiho neza rwose natwe sitwe n'ukuri ee sitwe twabyiteye mujye mutubabarira mwihangane mu mwiha mutwihanganire natwe sitwe natwe sitwe rwose ako gaterime nagakwiye ku mukobwa wanjye yatsinze yaje muri batanu bashimwe tugeze mu nzira umuntu aramureba nabati natwe sitwe mama natwe sitwe sitwe twabyiteye kubyarwa n'umuhanuzi kazi natwe sitwe batubabarire igitabo cya mbere cy'abami gice cya 18 igice cya 18 tuhagire tuhasome mbibutsa ko mu bintu bitanu umurokora akwiye kwinjirana mu rusengero cya mbere ni bibiliya cya kabiri ni igitabo cy'indirimbo cya gatatu na agenda cya kane ni bike cya gatanu ni ituro iyo ni ibintu bitanu umurokora yinjirana mu rusengero naho ibindi murabeshya ibyo ni ibintu bitabura rwose yibuza agenda nuyibagirwa ntukibagirwa ituro hanyuma igice cya 18 umurongo wa 38 n'uwa 39 dusome uwo mwanya umuriro w'Uwiteka uramanuka utwika igitambo cyoswa n'inkwi n'amabuye n'umukungugu ukamya amazi ari mu ruhavu yose maze abantu bose babibonye bikubita hasi bubamye baravuga bati Uwiteka niwe mana Uwiteka niwe mana kadusubiremo uyu muriro ko watwitse ibintu byinshi we umuriro ko mukanya umuriro ugiye gutwika ibintu byinshi ndagira nte uwo mwanya umuriro w'Uwiteka uramanuka utwika igitambo cyoswa n'inkwi n'amabuye n'umukungugu ukamya amazi ari mu ruhavu yose maze abantu bose babibonye bikubita hasi bubamye baravuga bati Uwiteka niwe mana ya na magambo tujye kuganira ufunge bibiliya nta handi hantu ndi busome ariko nanyihanganira nsome ku mazi sijye nanjye mujye munyihanganira sijye nanjye hatuyabonye vuba aranaryoha jya unyaruka uyanywa ariko nawe niyo magambo tujye kuganira hanyuma Eliya mu buzima busanzwe ndamukunda uriya musaza wanjye umugabo witi shubi yakoze ibintu byiza umugabo wanditse amateka afite akantu k'umwihariko gakomeye yari afite ibintu bimuranga n'amateka asize yubatse ntasenyuka yasize yubatse amateka adasenyuka kandi amateka yubatse tugize Imana tukayagenderamo nk'uko Bibiliya ivuga ngo Eliya yari umuntu nkatwe twakora ibintu bikomeye kimwe mu bintu byarangaga Eliya yari umugabo uzi gufata ibyemezo mu buzima n'ubu umuyobozi udafata ibyemezo ntabwo imiyoborere yawe izakunda izabiciriritse n'ubu umugabo mu rugo rwawe udafata ibyemezo imiyoborere y'urugo rwawe izabiciriritse n'ubu umugore udafata ibyemezo mu rugo imikorere yawe izabiciriritse mu bintu byaranzereye yari umugabo ufata ibyemezo adateranije inama atitaye mu gihe yari gukoreramo kuko yakoreye mu gihe ashaka kugaragara no kugaragaza Imana ya Isiraheli yakoze atishinga abahanuzi bari babaye ba mafene nubwo Uwiteka arabibitseho ngo ni 70 kari akantu Uwiteka yarambitsemo nubwo ari Uwiteka abivuze itsoke ariko nubwo yabwiye Eliya ngo afite 70 bitarapfukamira Bayali ibyo 70 ntabwo twigeze tubona biseruka mu gihe cy'akajagari ka Ahabu na Yezebeli ntitwabonye baseruka parudo batubabarire
kuba batarasserutse muri kiriya gihe Uwiteka akaba bibikiye nyine bari ahantu barabitse ariko ntabwo aribo baserutse muri kiriya gihe sibo bagaragaje baza mu izina ry'Uwiteka sibo bemeye kuba bapfira ibi bintu sibo bemeye kuba bafata imyanzuro batubabarire rero kuzaza kwiyitirira ibintu abantu Eliya yarabivunikiye batubabarire batubabarire buriya kuvuga Eliya ngo nigeje nyine usigaye Eliya icyo kintu ndakimubahira nubwo ntigeze mubona n'amaso nubwo nta ntazi neza akaritsi yavuka muretse uhavuzwe mumbabarire Eliya mumumpera amashyi rwose nze muvuge mushire nze muvuge umugabo wanditse amateka tuzatondagura n'abana banje bakaza bakavugaho numva ndi buvuga ibintu bya muranze niturangiza turasoza neza kuko mfite ibihe byiza nubwo ntangiye gakye ntumugira ngo ndafine na sinjya mfinene ntabwo njya mfinene rwose subwo byaca he ko nta nzoga nkwa si nta umuntu nanga umubona ukungana nigirira roho nziza pe nta mushihangira nukuri ndi umwana mwiza pe ndakijijwe nimba ijuru rizajyamo umugore umwe ubwo bwo wasanga iki kuko yewe muhumure mutagira ngo rwose umuntu batumiye nta kintu kirimo kirimo mureke mbanze nivugire uyu mugabo w'Imana Eliya wagiye adakoze ibyamfurambi umugabo aruzi gufata ibyemezo mu gihe avuga ati je sinishinga aba bantu 2007 sindi bubishinga aba bahanuzi sinzi uko baje sinzi vitense bakoreramo sinzi ritima bakoreramo amavuta bakoreramo sinyaza ariko gye amavuta nkoreramo nayo kuzamura cyane izina ry'Uwiteka bikamenyekana mu gihugu hose bo rero sinzi igihe bateganya kuzazamura izina ry'Uwiteka ariko gye wigihe niki cyo kugira ngo nzamure izina ry'Uwiteka rero parudo simbisha ubu hari abantu tutakwishinga kuko ntituzi kibagenza kandi revo bariho ntituyizi kuko ntabwo twitoreje hamwe Uwiteka duhamagara ntiyadutoreje hamwe nk'ubu yaramamagaye arabanzanyuza mu myaka 11 narakowe ndakobwa Yesu we muri 95 umugabo ampropose urukundo ntagakobwa keza k'ibiro bikeya ampropose urukundo pe nari minsi y'umurenge hanyuma rwose pe ariko naraniyemeraga numvaga mfite condition y'umugabo nzashaka kuko azaba ameze kandi icyo umuntu ashatse Imana irakimuha mwebwe mujye musaba Imana nkifite ibyo mukeneye ntimukayibabarire mukayibabarire ngo urabona ngo mana ngo urabona ibyo wama ntabwo ifite ibideshe sigarana iyo yisaba ikintu cyose uza kunkondera kamera udacanya gatoroshye kubera ikibazo cy'amaso mfite ariko nta kibazo kamera biremewe nimba unafite YouTube channel nobeho biremewe ntacyo namakuru mfashe kuyatanga hanyuma nze nkubwira makuru ya Eliya kandi ndumva navuga ngo amen namwe rero nabavumbuye mufite vitense yo hejuru mufite umushumba w'umunyamavuta umuhanuzi mana umushumba mana nyiringabo icyama Uwiteka akamfasha nkazahigura icyo nahize mu mutima kubwe afite ukuntu afite imisemburo ya Eliya witishuvi afite ukuntu ahagarara mu kintu atitaye ku itimu yaterana nyuma y'ikintu ahagazemo ndondebera umuntu wiyamine akavuga ati yewe witorero ndarifungura kandi arishyira mu mujyi hagati apana ibintu byo mu cyaro ndarikubita ndarishyira ahangaha hafi aho ngaho hagati ubwo hari ibyo ntavuze kandi nta muntu uzansitsinyura uko yiboneye nzamera nkubitemo ay'ibiryo by'abana bari kurya nkubitemo ayastire nkubitemo n'amadeni ariko itorero ry'Imana ntiritsimbuke urumva hari ikintu kitwa gufata ibyemezo abadamu nkaho barwose Imana akomeze bagure hanyuma ndanambagizwa muri 95 muri 2000 ndakobwa muri 2006 ubukwe burasohora myaka 11 narakowe unyumvira ako kantu mwebwe mu mwaka umwe biba byakunze kurambagizwa gukobwa n'ubukwe mu mwaka umwe biba birangiye mwebwe hari ukuntu mwigiriye Imana ibintu byanyu byaraboroheye none muri iyo myaka 11 narwanye intambara ikomeye cyane ariko nanjye nkagira ikintu kitwa gufata ibyemezo nkavuga ngo uyu musore niwe nemereye urukundo kandi ikintu nasabye kuri we cyose ndasanga acyujuje yene narasabye umusore wirabura kugira ngo niduhuza n'ino nzobe tuzabyara abana bameze nk'abametezi narasabye Imana umugabo unsumbaho gake kubera ikibazo cy'amaso narwaye kera kubera inzara yendiye vuba nta myaka 10 irashira ndiye nubwo mfite imyaka myinshi ariko nta myaka 10 irashira ndiye vuba nibwo ntangiye kumenya ibiryo narya amaso akaba mazima munyihanganire nibwo tubiriye vuba kandi nyine mu bintu bizaranga umuntu uriye vuba n'imibyibuho iteye itya byo nubona umuntu ubyibushye gutyo cyo umenya ko ariye vuba nibwo tukibibona mube mutubabariyeho gakeye buriya rwose nta kundi mujye mutwihanganira hanyuma
nari nari sabiye umugabo usumbaho gake kugira ngo ni nje muterekera maso bitangoye hanyuma nisabira umugabo uvuga amagambo make kuko jewe ndayifitiye ndayifitiye pe ubu nimbaro w'ikintu uwiteka amaje yampaye umunwa mfite akanwa mu bintu ntunze bintunze pe bintunze mu Rwanda no hanze yarwo umunwa nimbaro ikintu kintu nza kanwa karantunze pe kandi utagira ngo nibyo nkora mfite ama business menshi nkora gende rwemeza mirimo mfite ibintu bigeze nko kuri bitanu nkora kandi byinjiza amafaranga ariko uwiteka arambwiye ati nguhaye akanwa ngushyize amagambo mu kanwa ubu nshobora kuvuga nkageze ejo mvuga nkavuga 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 hari ndavuga ndavuga harijya mvuga harijya mvuga umugabo akambwira ati gera no mu byakozwa n'intumwa tuzanira ya nkuru y'insharwatsi yarumenye yarumye Pauli wigezeho na wa muriro n'iyo byo bizane ndavuga nkumva kandi ndavuga pe ndaje mu kanya mvuga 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 aje mvuge kuko witeka ambwiye ko no kuvuga byonyine ari imbaraga zimenagurika hari bariyeri zisha hari ibihome bishwanyagurika kuvuga pe ndavuga mva ndavuga mva mfite ukuntu mvuga mfite ukuntu mvuga nkazana ibyigorogota ukagira ngo abambwa nari mari nkazana ibyo uburyo yafashe satana kana mwambura ifunguza agafungurira bera mwabivuga nk'uwari uhari mfite ukuntu mvuga uburyo yageze mu ijuru igitaramo kikaba akadusengera tubarindisha umubi mana ndavuga pe mva ndavuga ndavuga muri bibiliya byanze nzana ibyino havuga uburyo yanga buri ikanyambika ikama urugo ikama kubyara ikama kugenda mu mujyi ukagira ngo ndawuyobora ikama gukundwa ikama igikundiro pe nabyo bishize nazana ibyo icyo gihugu cy'u Rwanda nkabihuza na bibiliya nkavuga uburyo navuga uburyo n'imihanda bayiharurira muri bibiliya cyatumye abisirayeli batakontorora bakazunguruka imyaka magana angahe nta mihanda nta byapa niyo navuga ibya kaburimbo ziri muri iki gihugu nabyigishaho mugafashwa dore uko aba bantu bivugira amagambo make bandeba hanyuma rero navuga ndetse ubu mugabo arankoye aragiye koko mbaye ikiro ry'umugani nari nisabiye umugabo ufite iwabo bakundana ngiye kumusura nsanga iwabo barikundanira nari nisabiye umugabo ukijijwe ku buryo atazanywa ndapfa umugere none ubu ararankoye aragiye imyaka 11 ntegereje umugabo baze we ngiye kubona mbona mbaye ikiro ry'umugani abantu batangiye kumvuga maze rero hari ukuntu tubana n'abantu bamwe bafite ubumuga bwo kuvuga abo bantu rero nabo baremewe abo bantu baremewe badufasha kumenya ritime tugezeho dukora burya mu buzima nubaho utagira abantu bakuvuga ubuciriritse ubugiciriritse kandi niba kuvuga ukagwa nabwo ubuciriritse kimwe mu bintu biranga umuntu wamaze kuba umustari nuko agira abantu bamuvuga abamyamatiku abamugendaho kimwe mu bintu biranga kumaze kuba umustari nuko ugira abantu bakuvuga nimba utagira abantu bakuvuga uracyaciriritse ndagusengera kandi ntangarize n'abantu batuvuga nibitugusha twumva twabaha amayinite nimba ari uzi ko tuvuga bikatubabaza mu bintu bidushimisha nacyo kirimo sha ariko abaze kubona ndesha ntyankagira abantu bamvuga bahaze hagira abamvuga bari muri kwasiteri abamvuga baryamye ariko mana ubu barakuvuga ukagwa ntuzongere ntuzongere umaze gukara umaze kuba umuntu ukaze ntawe usigaye ufite abakuvuga uje ikigara ejo bundi urakaze noneho nihuta mu buhamya rero kubera ko bishop wanjye yabuvuzeho nari narahawe isezerano n'umuntu ko ntazashaka arambwira ati ntabwo uzanshaka n'umugabo ntireka kandi abantu bajya bavuga ibintu bikaba ninza n'ibintu by'ubusivire muri iri jambo nshobora gushiduka ihene yiboshye avuga aka kantu avuze ubu nta mpamvu yako de akose kuko ngaho ndebera wa mugani umugabo yarankoye ahita ajya mu mahanga Uganda Tanzania Burundi Kenya ajya gukorera amadolari nsigara ndwana n'amatungo yo kwa mama Margarita gahinga nkageza n'izisana bagangihinga pe wagira ngo ndo mu veterineri mu matungo mu mirimo kagira ngo ndo mugoronome ubu mubona narababaye ni mubona nshininga mujye munyihanganira bose ni mubona uwiteka mpangaho akantu mujye mugabanya itiku narababaye narababaye yewe narashonje na mama
akajya nyigisha uburyo basonza akambwira ati iki gitenge ukizinga gutya uhambire kugira ngo nuhumeke umwuka utagucika Yesu inzara ryana we hari ukuntu tubivuga rero abo itariye batari kwabarokore murakabya nta bindi muvuga n'inzara none se ko wanze kuvuga wowe ibyo yaguhaye wagireka tukivugiraho yadukuye tukwishinge ari byo yaguhaye nto bivuga araho yagukuye nto havuga nimba udafite aho yagukuye nto ufite nibyo yaguhaye ngo ugeze ubivuga noneho akanyigisha uburyo bahingana inzara akise mana ubunzaryara mama no mupfakaza turabana ndi mfubye narakowe nsazi yako bakuru banje bose bashatse ku myaka myiza mbaye cyecurone ndajya kurepeta mfite imyaka 28 bakundaga kundirimba ndirimba 28 ngiye kurepeta nkagira ngo nokuyikunda naho bari kunciraho amarenga simbe menye ngo twarabatuwe rwose kuri radio Rwanda muzasabwe barazintuye none sigajya kuri radio Rwanda gutanga ibiganiro rimwe turicara na mama arambwira ati mwana wa nikarame tibura rero nubwo ubona n'abarokore bene wanyu baguhindutse ukabona nabo munsi rimwe barakunje guhinyuba ikigo ry'icyange mu miryango nta wakoraga ubukwe ngo apfe kuntomera ariko umunsi umwe naritumiye ndanazinduka ndahicara mama nsanga yankurayo nabi tiwagiye wimenya koko amvanayo nabi ndamwubaha ndataha ndavuga koko mana ko ndi inzobe nkaba mfite agataye keza kuki batakintumira basi ngo nkore no kuri table d'honneur ko najyaga mba no mu fie d'honneur kubera agataye kari karankundiye bakapfa kudusangiza fanta orange turi batatu avuga se mama unzanwa fanta nyihage koko agacupa kamwe twagasangiraga abafie d'honneur bose namwasomaho rimwe kakubitana n'umuhanga wakweduye umuhogo kakaba karashize mana nabwo nibakintumeye mbayiciro ry'umugane urare n'impamvu nshatse kubaha ubuhamya hari ahantu nshaka kuza kugera mukumva impamvu natanze ubuhamya kandi sinzareka no kubutanga kuko bukomeza benshi bukomeza benshi mwabakobwa mwe muhinde gace ibintu byanyu ntaho bijya nibishaka bizaze ugize imyaka ingana gute bizaza numva nibishaka umva nahana yabyaye abaganga bavuga ngo ibimenyetso byo kubyara ntibyakunda yari shifonye ariko aho uwiteka yabitse igitangaza arahafata ntihasaza matrice arayifata arayicigatira aravuga ati uzakira umwana uzabyara nta cesarienne rero mwebwe ikintu mbasaba mukomere mukanya ndaje mbereka ahantu tugiye gukorera isibaniro uyu munsi turagaba igitero gitsinda hanyuma rimwe turicara na mama ari byo buryo nahawe akato nabasaza banjye batese kubona hari umusore wagushakaga akaba ashaka gusubiza inkwano bagukoye akagukwa uyu musore kubona nta gahunda afite uko kujyana waretse tukagutanga niho yanzategereza ni ryo mugabe Jean Paul wasiza nkoye ese wishingikirije kuki ibyangombwa nshaka ku mugabo niwe ubyujuje imwe bigeze kunzanira umusore ngo ukize yakoreraga 500 icyo gihe bati uyu nguyu yarasubiza inkwano ahageze cyambere mbona n'inzobe kandi igihe nishakira wirabura ikindi mbona mbaye inkweto zihengamya kandi akorera amafaranga menshi igihe nkunda bisirimu iyo nkunda ibintu bisirimutse kandi n'imana niko itekunda ibintu biri dekore niyo mpamvu igice cya mbere itangiriro umurongo wa mbere avuze ngo habeho hakabaho habeho hakabaho Imana ikunda ibintu bisirimutse nubona iwawe haje ibintu bidasirimutse by'uburana uburenganzira bwawe kandi jyusirimuka kugeza no ku isafuriya usirimuka yajya wiheranje usirimuke ku buryo satane akureba agacanganyukirwa jyusirimuka kugeza no mu kunzara ufate na kiridu zijye muzikuremo umwanda usirimuke pe kandi ako kantu mbabwiye n'ubwenge dore ko mukunda ibintu bigoye hanyuma turicara mama ari ninjoro arambwira ati mwana wa erega jyewe nyiri umukobwa nasabye imana umwana w'umumansera cyangwa umupadiri none imana umvise gusenga kwanjye yampaye umumansera dore uvuga indimi nk'iz'abamarayika ati rero
Ati ubwo se gavuga indi mwiza abamarayika abo tuzajya dusengera hamwe wicare hano nsenge bimwe by'iwacu kwa padire hanyuma na usenge iby'iwanyu by'abamarayika twiryamere bikira Maria mubyeyi azatugirira neza. Hari umunsi umwe twasenze ndicara arabanza niwe wabanzaga buri gihe niwe wabanzaga kuko yavugaga amasengesho menshi ishapura iratinda buri ishapura iratinda iravuna bantu mutazi ishapure umva ndakuramutsa mara icumuka kubita hari ukazirangiza kandi zose uvuga udategwa amibukiro y'isabushavu wabibanjirije ikimenyetso cy'umusaraba ku izina rya Patire na mwana na Roho Mutagatifu izi ndakuramutsa Maria ni nyinshi we umuntu ashobora kuzivuga ukava hano ukajya nyacyongo ukagaruka atarazirangiza hanyuma yamara kuzivuga tingwino Roho Mutagatifu usanganye imitima yo kwemera bagukunda wohereza wahawe byose bibe bishya nange rero yarangiza ati ngaho nawe senga bimwe byawe rero bimwe byanjye rero bimwe byacu mbega bimwe byacu bimwe byacu bikwicaje aho bimwe byacu bitumye uba mu rugo ntanyogo senge wakuganirije ukabura ushoboye bimwe byacu biguhaya akazi katajyanye nayo wize bimwe byacu bigutungura umushomero ukarya bimwe byacu ibintu byacu ntacyo bitwaje ndangije ndavuga nti mwami nyiribihe nazamukiye mu bihe by'Imana mwami nyiribihe ibi bihe byawe uzabihinduranya ufata ibihe ukabihinduranya ufata izuba ukarihinduranya rikabisikana n'inzu n'imvura noneho ugafata ibihe byo kugumirwa ukabihinduranya bikabererekera ibihe byo gushaka uzampa umugabo uzampa urugo nzakomera nzakira nzakiza imiryango nzagaburira mama nige uzamwambika igitenge cyareyare nzamwubakira inzu nzamugurira ivatiri y'umweru nzakiza imiryango nzarihira abafamiliye nzatera imbere nzakomera nzagenda ibihugu nzagenda mu ndege nzakira nzaba umuntu ufatika nige uzazamura imiryango nzanza ndabanza niha amasezerano pe kimwe mu bintu byarangagereye gufata ibyemezo nawe jya wifatira ibyemezo uvuga uti jyewe nzaba umuntu ukaze kandi birangira ukaze pe ayiwe none mama ubu mwujurije inzu yakonoshe ifite amatuwarete mu nzu ubu ndimo ndashaka uburyo ikorwa amafinisaje narangiza nkamugurira ivatiri y'umweru izajya imujyana mu kiliziya akajya gukora ku kimenyetso cy'umusaraba ari padiri bimwe niyaturagaho ko nzaba umuntu ukaze maze kurira indege inshuro nyinshi ariko ubwo kurira indege inshuro eshanu mu mwaka ubwo wumva ari nkeya ukurikije aho hantu mbabwiye naturutse kumwe namubwiraga ngo nzakwambika nzaba umuntu ukaze abana bo mu miryango n'igihe babwira ko batsinze urumva babyeyi n'igihe uzihabwa areka mana we ukoze ubukwe arabizi ko afite mwene wabo Kigali ubwo nijye ufata haremereye gutambuka aho nasuzuguriwe kuhaca nsannya narahavuye mpima ibiro 41 nkanuru ukagira ngo ndebe imirari ngenda ukagira ngo ndaza muyaga waza nkifata nkikomeza ku biro 41 byanjye nambara agatimba mama wakabyara umufuka wisi mu nduta we ndushibira aho nchimbere y'uwanzinza akavuga ngo sinzashaka nagiye kwimanura mu cyumba cy'uburiri bwe yari amanitse aravuga ngo sinzamushakana nibohora areba kugeza izi saha arabizi ko mu ijuru hari Imana ishobora byose aravuga ngo sinzabyara nubwo ngiye gushaka mbyaye gatatu abahungu babiri n'umukobwa atawe aho none kugeza izi saha mpagaze hano imbere yanjye hari agenda ibibiriya bike amazi ya Nili na papier zo kwihanaguza na kamera zingana kuriyo oya ntabwo ari ugupfobya bambabarire kuko nanjye nkakoramo akagari nanjye mfunda umufatanyabikorwa na leta ariko sindabona umuyobozi unyoboye ajya mu nama byibuze ngo ajyane na kamera imwe ntanubwo ndabona umuntu wambara gutya ku mubyizi uretse ge
nituvuga ibintu mu mazina yabyo ntimukavuga ngo turarengera ngo dufite ukuntu twirya ngo tukaniryagagura mbega hari ukuntu tuzana nyine makantu ka kineneko neza kuburyo na satana amenya ngo twamubwiye ngo nundi munsi kuburyo ayoberwa ibyabaye ayoberwa igihe byabereye none kugeza izi saha ndi madamu Jean Paul bavuze ngo ntazanjyana ngo nidukwiranye ngo nimuberenye ngo urabona ngo urareba ngo urumukene ngo urebe ukuntu usangure mu mugabo ufite amafaranga Imana yarabikabona ubwoko bw'inzara mfite buzahura nari amafaranga ari gukorera ya ariko najyanye inzara nsanga amafaranga ndayarya kweri umva nari ikitwa amafaranga kwa niryo mugabe Jean Paul hajya nkwera inshushu n'ikivuguti cyarimo avoka na mayoneze nkavanga ngiye kubona mbonanganye ntandabyibushye ndavugana nabyo biramaze ubuke ko zanshaki umudogiteri ugenda ubikurikirana gake gake dogiteri najya kurya ntinge yatirye ubu ndimo ndiga kurya nyine nk'abantu babazasaza ariko uko biri kose biramaze uko biri biramaze uko biri biramaze aho yesu we iki cyunzwe se ngishonje narakibiraga nta muntu ushonje ubiri byunzwe nawe iki cyunzwe nta muntu ushonje ukigira mama nawe iki ni iki nshushu ni ibiryo ni ibiryo ni nshushu haleluya twe turashaka kubabwira Imana yaremye ijuru n'isi iyambukije abisirayeli itagita no na komantere nimwe ya farawo igiye ubundi gahunda mfite uyu munsi ni ukuvuga Imana byarimba nkajya ntera kiribite kuko ndashaka kuvuga Imana ku buryo n'ingingo zose ariko nazo zirabizi kuko nazo zumva Imana nazo zifite ukuntu zumva Imana atawe uyu mugabo Eliya witishubi atitaye ku burebure bwe yakundaga gufata ibyemezo akavuga ati ntiriwe ngikanyarira ntiriwe numva ijwi niriwe ntegereza igihe Imana izajya kuvugira jyewe nk'umuntu uzi icyo maze ku isi nk'umuntu uzi misiyo yanzanye nk'umuntu uzi misiyo mfite imbere ya habo imbere y'ibimana imbere ya Yezebeli nk'umuntu jyewe uzi misiyo mfite ndafunga imvura nyifungana n'ikime kandi ndashyiraho ijambo riba ngo kugeza igihe nzabitegekera afata ibyemezo Eliya we ngo pegisaruti vrema uri umuntu w'umugabo rwose hanyuma imvura arayifunga Imana ije gusura ibikorwa by'abakozi bayo Imana igira igihe iza gusura ibikorwa twakoze igira igihe ize kubisura ikavuga iti nkanjye kureba ko yakuze njye kureba umwuka namuhaye ko yiyamene yakora ibijyanye nawo ikamanurwa no gusura ibikorwa yakoze ntabwo Imana ishobora kuza gusura ibikorwa nk'ibi ngo igende itabishyigikiye karibu umuntu w'umumama wavuze ati jyewe wenda rishinga itorero abantu baze baruhuke bakizwe barye baruhukire ku birenge byanjye nigeze kuza ndundaho inote nyinshi za bibiri umera nk'uzinterereje n'ubu kuri mama mfiteho ibihumbi icumi n'uduceri turengaho umva wabaye nk'umuntu yanterereje pe urumva ni ukuri noneho Imana igizanwa no gusura ibikorwa umuntu yatangije ngo ize kubishyigikira upfa kubitangiza mu izina ryayo irangije iravuga iteriya ibintu wakoze nanjye nakabikoze iyo mpaba nanjye nari kubikora none ubwo bafunze imvura ufashe ibyemezo ugafunga ikime nanjye nteyeho kashe kugeza igihe uzabitegekera ariko hita ukomeza ujya ikereti gahunda iriyo n'amazi y'akagezi n'ibisiga bizajya bikuzanira akanyama n'umutsima nibyo bintu uzarya ujya ikereti hanyuma imbaraga ugiye kuhafatira uburyo ngiye kuhagucagingira uzava ikereti mu cyiciro cya kabiri uje gukora ibintu bya danje ndaje mu kanya tubivuge hanyuma ikindi kintu cya kabiri Eliya yagiraga yakundaga kugira ishyaka ry'umurimo akaba yanarwara akaba yanaremba akagira ishyaka bimwe mu bintu biranga umurokore muzima agira ishyaka bibiravuga ngo nugira ishyaka ry'ibyiza ninde uzakugirira nabi umuntu ugira ishyaka no gutera imbere kwe biroroha no kuzamuka biroroha iyo ugira ishyaka na business uyinjiramo ikamuvinga neza cyane iyo ugira ishyaka ugira n'abantu bagushyigikira iyo ugira ishyaka ugira inshuti nzima iyo ugira ishyaka ugira abantu bazima kandi mu buzima jya uzamuka utyo bizagukururira abantu bafatika
kandi yukunda kubana nabayo niko umuririmbyi yavuze yugendana ninjije eshatu uburi ya kane wagendana n'abashenzi babiri ukaburi umushenzi wa gatatu wagendana n'ibisambo binuka buri cya gatano wagendana n'indayimwuka buri ya kabiri niyo mpamvu umuririmbyi yavuze ngo jubana nabayo jubana n'abantu bayo yugendana n'abantu bakomeye urakomera wagendana n'ibifaruka bacyo wagendana n'abanyamasengesho biranduzanya wagendana n'abakire birakwanduza ibi bintu birandura wagendana n'abantu bafatika biranduzanya ibi bintu biranduzanya yugendana n'abantu bagira ishaka yugendana n'abantu bakomeye kandi ubwo ngukopeje akantu ujye uva mu ndaya ukagendane n'abantu bataragira amateka ukagendane n'abantu badafite umumaro babuze umumaro mu nzu y'Imana babura n'umumaro muri leta umuntu ntajya mu muganda ntajya mu nama natanga umusanzu w'umutekano nta ntiyishyura isuku ntiyishyura irondo nyirinza mwishyura bigoye no mu nzu y'Imana yabuze hepfa buraharuguru umuntu nk'uwo wajya umugendera kure akajagara afite yakakwanduza jubana n'abayo jubana n'abantu bafatika jubana n'abantu basirimutse jubana n'abantu bize ubane n'umuntu wize ubane n'umuntu uzimana ubane n'umuntu wanyuze mu bigerageza akabitsinda urumva ubane n'umuntu unesha ubane n'umuntu ufite ubuhamya bwiza jubana n'abantu bafatika bizakuzanira gufatika jubana n'abantu bakaze uzakara jubana n'abantu basenga bizagufata yes Hallelujah! Mu bintu byatumye Debora akaraga umugabo witwa Sisera Debora yabanaga n'abantu bakaze ntabwo yigeze abana n'abagore b'imbobo yabanaga n'abanafutari akabana n'abazebroni akabana na Baraki kandi akagira dress y'urwana no kugira dress yabaga munsi y'igiti cy'umukindo ari mu karapidote urumva neza afite inshuti za danje abanafutari n'abazebrone ni abantu batatinyaga n'abantu bari biharamagara jya ugendera muri iyo sisiteme uzashiduka nawe ubaye igiharamagara haleluya ibyo bituma yica Sisera aramurangiza kubera itima agendana nayo reba ukuntu Dawidi yavuze ati umva gahunda ukuntu imeze ndarebye mbona mwese ari abari mu myobo na Sawuli narahiri imbere ye akabetinga ibyo azampa nubwo yambereye gito ntabembe ndeberaho kugira ngo mbane namwe aho kugira ngo mbane n'abari abantu bo kwa Sawuli bavuga ibintu badashoboye gukora nsemera mbane n'Uwiteka kuko abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi Siyoni utabashika kunyaganyaga ahubwo haruhamye iteka yose igihe cyanjye nzakimara mu Uwiteka ibyo byamufashije kwica Goliyati abagore batera indirimbo nawe yumvagize ka confidence nawe yari umugabo uzi gufata ibyemezo tumubara mu itimu y'abagabo bazi gufata ibyemezo birangiye agumya kurwana intambara aravuga ati uko biri kose reka niyeranje nsenge Uwiteka nzanira igifaru kimwe kuko ndabona nazahagwa ntagira umuntu mbwira icyo gifaru Uwiteka agicomora kwa Sawuli azana Yonatani barabana Yonatani akajya amupangira amakuru y'ibintu biri kumutegurirwa Je kiragira aravuga ati imbaraga mfite ntabwo ari zo gupfusha ubusa gena banya n'Imana imbaraga mfite no kurirwa na control imbere y'umuntu wambesha ko azamembe igihugu akanshingira umukobwa we ntabikore gahunda ukuntu imeze ibintu birarangira inayoti irama aranyaruka yikoza irama ku musozi w'ubuhanuzi yikoza irama ahatwaje aragenda yicarayo avuga ati maze ndora aha niho match ya nyuma igiye kubera icyo bita finale burya nta muhanuzi utagira finali kandi uyu munsi ndumva ari finali y'ikintu kigiye kuba ku buzima bwawe uyu munsi haraba finali imyaka umaze ugisengera imyaka umaze ukizana umwaka umaze ugisengana uyu munsi hari finali ndi kubyumva kiri bubegenda byumva iyi Imana iri bukore ndabyumva n'iri buvuge ndabyumva uyu munsi iri bukore arangije aricara atangira gusubira mu magambo yavuze afite stress avuga ati nawe hari amagambo menshi
nagiye mvuga mfite stress nko kuvuga ngo mba nararabye yo ntizera ko nzarebera kugira neza nari mfite stress ariko nyavugira mu mwuka hanyuma biri anavuze ngo kubwo kunyagwa kumunyamibabaro biri byose nari mfite stress magambo yose navuganya ama stress ariko nyavuga ndi mu mwuka ngenda mvuga ngo sinzapfa nzarama kugira ngo ntekerereze abantu bere mu witeka agiye akora ngenda mvuga iby'imisozi Siyoni uburyo itanyeganyega aya magambo navugishijwe n'ama stress ariko ndi mu mwuka none gahunda ukundi meze reka nge mu kantu kameze nka pause kandi pause igiye gukorerwamo ibintu byadanje bizamukara bizandika amateka aho niho Sawuli yamenye ko yahungiye ohereza abantu kumufata bahageze barahanura batumva ko Uwiteka avuze avuze ko uhawe ubuyobozi avuze ko usimbuye mwene wacu ni kwa kanwa ku Uwiteka akavuganye nawe yohereza indi timu nayo izihanurira na hagoma Sawuli arizira ahageze hano yambaye ubusa muhereza imyenda ati akira ubuyobozi Uwiteka araguhamagaye twebwe ubu hano mwanya dufite wo kujya impaka turashaka ko ibintu bitwizaniraho turi twagiye twibyiruka nk'inyuma biranga ntako tutagize turashaka ko ibintu bidusanga kuri tere akanyenyeri 182 karakora dufite nimero za konte ufite uburango umusore naza gushaka yahagira buza amahoro no ni inkwano kubuhita kuba wisubire kanone mvuge ndeba hano mu rubyiruko bintu mwirirwa mwifusha ubusa mugira ngo kuba warageze mu mavuta y'uyu mubyeyi hano ubwo ugomba gushaka umugabo woroheje warageze muri aya mavuta ugomba gushaka umugabo ukaze ku buryo twicara mu kirori byarimba reception tukajya kwikorera mu kindi gihugu twuriye indege nawe ukandika amateka kandi ubujijwe kujya mwaka ibintu byoroheje ntimukaka ibintu byoroheje ubasanga no hari umugabo urimo uvuga ngo wampa nakazi uko ibyumba bitatu na saro tugeze mu kanya tugiye kuvuga ibintu bitoroheje kuko ndashaka ko umuntu wese wasenze yakira ibisubizo bitoroheje amafaranga toroheje kuko ntiwize kubara ushaka umukono ntabure nawe ugira abakozi uhemba amazu atoroheje bisubiza umuntu areba akavuga ngo ntusa nabyo mujye musaba ibintu bitoroheje jye wiyo nsaba sinjya nigavura kuko uzi icyo ashaka ntatora icyo abonye mujye musaba ibintu bitoroheje ubu mureba ikintu Imana yabarindirije kubakaho zidasenyuka yiguha cyagiye amarira yawe ntabwo bishop aba yafite ntabwo wari kubona no kwiza amarira yiguha cyagiye uburi kuri ruti bayishenye ntihari mu manegeka ariko ubu noneho umaze gusobanukirwa ahantu no kujya kuri mashini ugapyonda ukareba harye etage ubu ngubu gahunda ukuntu imeze mwamaze gusobanukirwa aho ibisubizo mwabishyira ubu wamaze gusobanukirwa kutajya kugura imodoka bamaze gukonjonjora nk'inshuro 20 wamaze kumenya ko wajya ku Kagera cyangwa ugapisonda ku ikoranabuhanga bakayizana kandi abantu iyo mutinze mu bibazo mugira ngo ibisubizo ntibihari biri iruhande rwawe biba bituranye ndi umugabo wo kubihamya nakoze mariage nambara agatimba nsohoka baririmba ngo nambaye ibigera ndaje ubundi se bari bazi ko nsohoka nambaye bisa gute nabavugaga ngo ntazanjyana bakajya batenyuka ngo yari yarabitubwiye abaporoso bagira imitwe nabicaga ubukwe bose ngo yari yarabibabwiye abababwiye hari ukuntu abantu bashaka no kubyina mbere y'umuziki natwe ubwacu ntiturashima mudutanze gushima hari abantu bazi kudutanga gushima kandi nabo turabashimira kuko barihuta cyane hanyuma ndashaka kuvuga ku kintu kitwa kugira ishyaka mu rwego ugendana n'abantu bakurwanira ishyaka kandi nubana n'inshuti itakurwanira ishyaka uzasezerere ka butindi sasezerere umutera mwako nubana n'umuntu utakurwanira ishyaka mwariganye utakurwanira ishyaka bagiye kugutereza cyamunara ngo akereye urubuga rwihuse avuga ati tube tuzanya y'ukwezi kumwe nubana n'umuntu utakurwanira ishyaka muturanye bagukupiye amazi ukabona uwo muntu murepetana atakurwanira ishyaka mugendana atakurwanira ishyaka jya usezerera ka butindi mu buzima bwawe umuntu utavuga ati abana banjye ko biga ku bigo bihenze tukaba tugendana ni iki cyatumye ujyana umwana wawe hariya tugufashe iki twe tubigenza gutya kugira ngo tugere kuri ukabana n'umuntu ukabona najya kurwanira ishyaka n'umunsi n'umwe Paul aravuze ngo bameze batyo Timoteyo ujye ubatera umugongo abantu bino rero uranamubwira uti ko usigaye warabaye mwiza wisiga iki ni Yesu wamubwiye amafaranga amavuta wisiga n'isabune ukaraba abantu bagasa neza
joro nzaza ncuruza ibyo bintu curuza wapi wahitusha nta kigenda none se kutabivamo wowe ko nta kigenda ukabutabivamo nubana n'umuntu utakurwanira ishaka yusezerera yusezerera uwiteka afite abandi baniga bazi kurwana ishaka azaguhagurukiriza umuntu ukurwanira ishaka azaguhagurukiriza umuntu umenya ko bashoboye azaguhagurukiriza umuntu ugushyigikira azaguhagurukiriza azaguhagurukiriza umuntu ukwambika azaguhagurukiriza umuntu ukwishyurira inzu azaguhagurukiriza umuntu ugukonda azaguhagurukiriza umuntu ukwishyurira indege tera haleluya haleluya yes uwiteka afite abantu bataraba ibifene badafinina afite abantu bataraba incakura aracyafite abantu bazima kandi nubana usengera ahantu hatari abantu bazima ujye uhavuza ahantu hari abantu bazima sibyo hari umushumba ukubwira icyo Imana ivuze akagupfumbatisha na kibiri ati genda ugure supu tugasengera ahantu tuyumvamo ngo nuko ariho mama wawe yakubyariye kandi njyewe ndapfa ubundi ibyo mwamwigira ni ibiki ngo urabona ngo idini zanjye ngo sinarivamo hari n'amadini dufite muri iyi si abakobwa barenze basaziraho baranze ko bashakwa n'abandi bo mu yandi madini wisaziraho ngaho sohoka ujyaho igisubizo cyawe kiri ubwaho nta gisubizo cyawe hano mwegeza ngo urabona ngo iri dini ngo ntidukingira ngo narireya ngo umushingiye twamuca umuca nkande we wowe uri mu rugo rwawe ubyaye kabiri gatatu umwana ari kugusaziraho ngo nabwo amukingira muri radi n'abanye umusore umukunda igendere uza bishop agusezeranye soni shingirwe bintu mwigize ni ibiki mwabanyamadini mwe bintu mwigize ni ibiki hamwe afashe abadamu arabacupiza ati nimwibesha mukasirimuka tuzabaca bintu mwigira ni ibiki mubivana he ko n'Imana ikunda abantu basirimutse Imana ikunda ibintu bisirimutse Imana ikunda ibintu bisa neza bamwe bahisemo kuba imbata z'amadini babaye imbata z'amadini bibagirwa ibyo bari byo mu isi abandi bigishije abantu amadini ntibabigisha Yesu bakura bazi idini batazi Yesu bakunda idini kurusha Yesu ibi byose uyu mwaka ndaje mu kanya twohereza umuriro ndaje mu kanya dusenye ibi bintu ndaje dusenye ibi bintu abandi mwubatse za kampani murundu murira maba musambanya bituma kampani ya bosi homba wananiwe kuzana umwana wize uzi gutanga customer care uzana uwa muryamana uzana ibyo bihwi nini bidafite amasezerano n'aba bosi ndababwira ngo mucunge impamvu kampani zanyu ziri guhomba aba mwazihaye kuyobora bananiwe kuzana abantu bagendana umugisha bazana abantu bagendana umuvumo mushyiramo abakozi bagendana umugisha babatijwe mu mazi menshi bakora umurimo w'Imana barepeta basenga haleluya yes haleluya kirazira gushinga kampani ngo ushyiremo indaya shyiremo umuntu utavugana n'Imana utavuga ku rurimi rushya ngo akubwire ati wi azana bitabururaho babitabitse azarwane n'abakurwanya mujye muduhamagara twebwe nitwa tubitse imigisha twe tugendana imigisha y'abantu hasone twebwe tugendana imigisha y'abami yego twebwe twafashe muri nzogeza izina ryawe nzaguhindura ubwoko bukomeye nzakugenda imbere nzagukomeza nzakugirira neza twebwe tugendana imigisha yanyu ariko ntimurabimenya wowe urajya gushaka umukobwa udafite amasezerano utarageza aho Imana ivugira iyo kabutindi idafite amasezerano urayijyana he ku isi ifite amanyanga n'amajini shaka umukobwa ufite amasezerano apana ufite amajini eeeh umurashaka abafite amataye shaka ufite amasezerano ninjiye kwa Jean Paul nta mataye mfite amasezerano none amasezerano yatumye nza sawa iyo ni imigisha haleluya sawa taramataye bagu
akura mu muji bintu mu bintu muri mabyaranyo beke umusore ufite amasezerano araza kukurambagiza ngo nta amafaranga afite ngo ufite iki wowe urabaza ngo afite iki ushinzwe iki wowe ushinzwe iki wowe se ufite iki uretse inzara wateretse wowe ufite iki musore araza cyane ariko afite amasezerano nkaya Yosefu ukaza kumubaza wiza ngahe ufite inzu ufite imodoka ufite iki afite amasezerano amasezerano azahamagara amamodoka professor yego eragumenya ko umugabo wanjye atashatse umugore gusa yashatse n'amasezerano uko ni ukuri amasezerano ari gusorera mu rugo rwe natambuka ati bite shu n'ubwo nsohotse ambwira ati wambaye neza ikimama kiza uko nambutse ikimama kiza urasa neza kwambaza urame bega mbega ako shemana ako mujye mureba nk'ukuntu mba nemereye ukuntu nize ako mana ako wamana we uzubwenge wamana ha niyashatse bamubwira ati umugore uhinga umujyanye he umugore uhinga umujyanye he kwaba mu murima umugore ufite amashuri macu umujyanye he niyashatse bavuga ati umugore wazanye amaguru yajyanye he ubusa maganda cyafite Uko gitera nakajisho reba kugakweto. Wagakura hese ne wararugenda. Kamera iwari. Arakasha mwakwita. Twambaye dutinza ariko tuzi kwambara mana. Burya mwabonye turye ibirayi bitogosheje mugira ngo ntituzi guteka ifiriti. Yaterwaga n'igihari. Mujyanye he uyu mugore. Imugore utarize imugore mugurisha umugumisha mu cyaro urabona abyiruki wabo mu bintu byo guhinga mugumisha mu cyaro mugumisha mu cyaro ariko umugabo yareba amasezerano mfite akabona sayi cyaro ya haleluya ndafashijwe nubwo uri mu cyaro ariko amasezerano mfite sayi cyaro ndo guyango Nubwo uri mu bukode nabwo ufite amasezerano y'ubukode mukanya ndaje bene amazu tubaha amazu yabo Haleluya Ndashaka kuvuga Imana ku buryo mwijuru bamenya ko mwese umugore yavuze Ikindi kintu cya gatatu cyarangaga Eliya musaza wanjye grandfrère bro wanjye ntabwo yari umunebwe ntabwo yari umunebwe kandi umuntu wese ufite ubunebwe hano bize kurangira atongeye kuzana ibintu by'ubunebwe kandi nta nubwo Imana igikoresha abanebwe uzaperereze nakuzamukira abagore nk'abane muri bibiliya nkakuzamukira abagabo nk'abarindwi batigeze bagaragaza ubunebwe niyo mpamvu uwiteka abakoresheje yamanutse gato munsi y'igiti cy'umurotemu asanga Mary asanga sumunebwe amanuka gatoya munsi y'igiti cy'umwera asangamo Gideon ati wowe ndakubona ibintu bibiri uri umunyambaraga ugira n'ubutwari ubwo utari umunebwe urakubita abamediyani urabanesha nk'unesha umuntu umwe arazamuka ageze kwa Samson aravuga ati umwana no munda azaba akina gikomando uyu si umunebwe nzamukoresha azafata abafilisitiya bose barangize arazamuka ageze kwa Dawidi aravuga ati nubwo uri mu ishyamba uri kurwana n'intama n'intare n'idubu narakubonye nta bunebwe ufite uri umuntu w'umugabo zamuka ujya kuri tere wice Goliath aramurangiza aramanuka gato arebye Elisa ageze kwa Elisa asanga n'umugabo udafite umwuka w'ubunebwe arababwira tumva gongaho wowe genda urajya ukemura iby'abahanuzi bangije usanga iby'abahanuzi b'ikigali bangije ubikemura abahanuzi b'ikigali bafite amavuta yo kuvumbura indwara ariko ntibafite amavuta yo gukuraho indwara fata ku mavuta yo kugenda ukuraho ibyo bavumbuye byose ukuraho haleluya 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 sawa Yeah, haleluya haleluya Habwe Imana igikoresha abanebwe Cyakoze ubwo bunebwe bwawe yakwifashisha ninjoro usinziriye ikakunyuza amizo kurota Burya nugira n'impano yo kurota ujye ubivuga mu ibanga zo n'impano z'abanebwe Kuko nabibiravuze ngo abasaza mu minsi imero kwanzasuka umwuka abasaza nibo bazajya barota kuko barananiwe ntambaraga z'umubiri bafite ariko nkatwe bibifaro uwiteka atunyuzamo ibintu byadanje tunyuzamo ibintu bikomeye kuko arahugera bigasaba kukorana n'Imana mu buryo bw'umwuka n'umubiri byaba ngombwa n'ingume ukayirekura kuko arantu bisaba ko dukoresha amasengesho tugakoresha n'ingume none se ndabesha erega ngira umukobwa nari mfite ibitaro bakanzaniramo abantu baboshye bakaza babahambiriye ari abasaza Naimana mama gaende umukaratika izi kwizahuza ibintu
hanyuma bamubohora ashaka kunkubita nkamushakira nk'akantu gatuma yicara nkabona gukuramo dayimoni ariko nanamwicashe wowe uraza kunkubita n'ibitso sentire ntware ndaguha ingumi nindangiza nsore dayimoni kurimo ingumi tukiriwe tujye impaka kuko twebwe niturwana mu buryo bw'abantu mwese ndabesha ibandiriza gutere sutere harero yandebe ko rigenda reka taba gutera dedo hanyuma mu gihe wibitsemo amavuta y'imbaraga itegure kugiye kubukorana n'Imana itegure ko uri igikoresho cy'Imana kuko iyi Imana ntabwo igikorana n'abantu babanebuke kandi Imana yanjye ndagukundira kutari umunebwe ibintu byose ubuguruka waranyobeye noneho wabaye agakumi byancanze ibintu byancanze ubu ngubu mu bintu rero mu bintu byatumagera Imana imukunda yari umunyembaraga ntabwo Imana igikorana n'abanebwe uburaryama rega mu gitondo saa kumi n'imwe zikagera saa kumi n'ebyiri zikagera kandi muri bibiliya wiseguye ijambo rivuga ngo umugore w'umunyabwenge abyuka kare butaracya mu kanya ukajya kubaza kubwira umukozi umuhagaze ejo iki gikama kabagishiririje yagishiririje uri he uyu muceri se ko watose uri he niko kutarakoropa se yayisha akazi uri he umunebwe merakora umunebwe uze tukujyane basi muri gym dukangura imisemburo n'imyakura turebe ko wasubira mu murongo n'umugabo wagushatse urumunebwe yarakubititse ubuza akazi ko guhembwa ku kwezi ubuza ko gucuruza ubuze no gukoresha umwana homework arabo wa nyuma ubuze no guteka ngo basange ibiryo ari we wabitetse ubuze no gusasa ngo basange ahantu hose hatukura urumunebwe mana izandinda n'inshuti y'umugore uteye atyo umwana arabo wa nyuma utarize muri Erika nataka buri umukoresha homework umugabo akwiye gushaka umwarimu yishyura ku kwezi ukocinga umwana uraho ngo uri muri za repetition muri repetition kandi ubuhagaze nk'igiti umuziki ushaje utawuriye ibyuma bishaje udakase umuziki mujye muza mugaruze ibi byuma muze mugaruze uyu muziki byibuze ntubure mu mashyi ngo ubure no mu mudiho umunebwe basore b'iki gihe mwabaye abanebwe murashaka kwiyambarira ipantaro zicitse ku mavi zifunze hasi ariko nimushaka kujya gushaka n'inote mushaka inote abakobwa bazizana mushaka inote mufunguze konte muve mu bintu byo kwirirwa muguza amayinite ngo naragujije none banze ko uwo muntu w'umusore ufite irangamuntu uri kuguza amayinite kuri MTN na telefone bazayitwara uraguza bakongera ngo mukiriya mwiza icyo mbakundira baravuga ngo mukiriya mwiza kandi utari na mwiza warabambuye ngo mukiriya mwiza ngo banza wishyure amafaranga ya mbere ngo tubone ngo kuguriza kabiri hanze aha bari kubakisha ama etaje uricaye ngo Imana avuze ko izakugirira neza uri umusore nta nubwo wajya kwaka akazi byibuze ngo ujye urwana n'ibyo bitatu ku munsi Imana nireba ibona iti uyu muntu nkurikije imbaraga afite reka muzamurire muri izi mbaraga niko yabwiye Gideon ngo genda uko izo mbaraga zawe zingana nzazifashisha kugira ngo nashara Midiyani izo mbaraga Imana yazifashisha ukagera kuri kampani yawe ariko Imana ibona uri umunebwe iguha ibijyanye n'imbaraga ufite iki kintu muri kucyumva niko madamaze uri umunebwe mu rwego udasasaho uryamye uri umunebwe mu rwego usura umuntu akavuga ati mana nyine ngabo mbabarira uyu mukobwa ntazangarukire mu rugo ndakwinginze akaba n'umunebwe muri repetition kandi ubwo bakuraritse hari umusore uri aho ngaho urekereje ngo agupime uri ku gipimo ntabyo uzi urabyutse ntukubuye urabyutse ntukoropye urabyutse ntutunganije ibyo muri uru rugo ngo uwo mukozi avuge ko uwo munsi kwa bose haje umushyitsi w'umugisha kandi ubwo ntuzi kuko gukora ubwo bukurajeri bwatuma umusore avuga ati ndajyana uyu kuko uyu nkurikije bizinesi mfite nimushaka azaza yinjiramo bizinesi yaguka nanurirwa muri fandote yewe iyanze kumfata wisiga kahe shawe shandangira kwisiga amavuta ndi kwisiga muri na minsi ntabwo ari kujyana n'uruhu rwanjye kandi ubwo tuvuze aho wavanye amafaranga yo kugura amavuta y'uwo munsi wahita wubika n'umutwe ukihisha ugasanga nta kintu masa ubu nimba utari mutunga konte utiga uburyo ukira muri iyo myaka urashaka ko uzatangira gukira ugeze mu myaka yo kugira pasiyo gukira ni kare gukira bitangira kare mugerageze mushaka uburyo mugira imbaraga mu bintu byarangagariya ntabwo yari umunebwe yari umunebwe uburi umupagani kimwe mu bintu kandi biranga umuntu ufite abadayimoni ubunebwe buza ku mwanya wa mbere icya kabiri kiza ku mwanya w'ubunebwe w'uko rw'abadayimoni kugira umwanda ibyo ni ibimenyetso bibiri biranga umuntu urw'abadayimoni kugira umwanda n'ubunebwe
urumunebwe mu rwego na saa cyenda utabyuka ngo usenge warangiza ukaza kubaza ariko kubera icyo abasilamu bakira impamvu bakira bazi gusenga bazi isaha y'isaa cyenda ko marayika bayohereje imana ibayohereje abamarayika bashinzwe amasengesho kandi iyo saha ya saa cyenda n'umupagano ubyutse agasenga arasubizwa nimba mutari munabizi mubimenye ndabibabwiye isaha ya saa cyenda za mu gitondo ni isaha iki kirere kiba cyuzuye ingabo z'abamarayika zaje kumva ibyifuzo by'abantu hanyuma bagasanga ba bene wacu barimo bararwana no kuvuga ibyo bashaka babaza ubwenge bazi gusaba naho wowe n'ubanye iminota yo gusenga uburi muri mana aranzengereje mukubite ndamutogoje ndamumanuye nkubise imbaragaze mukubi musenga muri kamera y'inzangano z'aba mudashaka mubatogoza mubakubita uracyarwana n'abarozi uracyari muri revo yo kwirirwa urwana n'ibintu biciriritse n'igihe cyo gusaba imana nturamenye icyo ushaka nturamenya gusobanura ubwoko bw'amafaranga ushaka nunanirwa umubare igihe usaba imana amafaranga udashoboye kubara singukopeje udashoboye kubara ushaka uwabigize uyabara ubwo ntabwo ngukopeje mwagerageje byibuze muri aya mavuteri yari afite yo kutaba umunebwe mukayakoreramo ndashaka kugera ku ijambo nasomye sasa nagira ngo mbanze nsesengure Eliya ho gakeya ntawamuvuga ngo amurangize ndashaka kugera ku ijambo nasomye ngo Eliya ngo atakambira Uwiteka ngo umuriro ngo uramanuka utwika hari amatitire y'ibintu umuriro wagiye utwika umuriro uramanuka utwika yatwitse aturutse he sasa yatwitse aturutse tugiye kureba ahantu yatwitse aturutse kandi Eliya yari umuhanuzi w'umuriro mu bintu mukundira yagendanaga umuriro yarajunditse umuriro nk'uwonjunditse aka kanya ngiye gucira ahantu bakuzingiye bigashe mana yanjye n'umuriro numva njunditse ngiye gucira mu kanya ahantu wadepoje barimo bajya impaka iyo myuka y'impaka igashe n'ukuntu numva njunditse umuriro ngiye gucira ku buryo umusore baboshye kandi yaragupropoje ahita azana inkwano kandi yanayikubye kabiri kuko ndumva nshaka gucira umuriro nkawumva nkawucira nyarukagenda ukagera hariya ahantu bakuzingiye ku buryo bavuze ngo ntuzakira ngo uzakora ariko ntukire ndawoherezayo ibintu biratungana haleluya Eliya wifite ishubi arangije arazamuka ava i Karumeli mana nyagasane uyu muhanda uva ikereto ujya i Karumeli uyu muhanda ngufashirizwamo byahatari ntabwo yahagurutse ngo ahite atunguka i Karumeli ako kanya please yahagurutse nk'umunyabwenge nk'umuntu uzi ibyo akora nk'umuntu uzi ibyo arimo arahaguruka arabanza arigenza agenza akubanza gutara morale gukora kamuvoma k'abanyamwuka abanyamwuka dufite uburyo dukora kamuvoma ariko dufite ibyo dutagatinze twebwe abanyamwuka tugira muvoma zitandukanye n'iz'abandi muvoma z'abanyamwuka tuba turimo tuzikoreramo mu buryo batazi buriya igihe bazunguzaga imuri n'ibibindi bari muri kamuvoma k'abanyamwuka abamidiyani babareba bakoberwa ibyo barimo naho muvoma abanyamwuka yatangiye mu kanya hari butangira urusaku ruvuga ngo inkota y'Uwiteka na Gideyoni inkota y'Uwiteka na Gideyoni muvoma y'abanyamwuka rero ivamo ikintu cyadanje kandi n'ubu ndi gukora muvoma hari ibikuta biri gusenyagurika ndeba hari imbaraga ziri guhirima ndeba ni kubibona mu buryo bw'umwuka hari ibirere by'abakonikoni natatse hari ibirere by'abarozi natatse hari ibirere by'abakurwanya natatse tera haleluya we haleluya haleluya mu muhanda uva ku kageze yarazamutse kuri tera arabanza ahura na Obadiya ati habari undi ati muzuri ati ni wowe Eliya ati nige n'umuruho wateje Israheli ati ni jyewe gahunda ukuntu imeze naje kuri tere kandi nje mu mavuta adasanzwe amavuta mfite atandukanye namwe nakoreyemo ubushize mpagarika imvura amavuta ndimo ari gukorera mu birere by'umuriro kandi aya mavuta y'ibirere by'umuriro abahanuzi no tugiye gukoreramo muri iyi minsi kuko ni amavuta agiye gukongora ibintu byitwa ibitambo njye kubabwira ubwoko bw'ibitambo tugiye gukongora dore amasaha yo kubikongora arageze ati genda ubwire Ahabu ko nabonetse urumva ati gese nabivuga nkurikije amavuta ndi kukubonamo nkurikije ibere ndi kukubonamo nshobora kubivuga naza nkakubura bagahita bamfunga arangije Eliya ajya kwiyereka Ahabu arabanza ajya kwiyereka Ahabu urumva inzira byamufashe muze ko nkurikira mwumve inzira byamufashe kugira ngo atunguke i Karumeli yagize gutya ajya kwiyereka Ahabu amwiyeretse kandi igihe kirageze ngo tujye kwiyereka Ahabu nta muntu udafite Ahabu
nta muntu udafite ahabu we igihe kirageze ngo tujye kwiyereka ahabu turi mu mavuta y'umuriro nta muntu udafite ahabu wa muntu wavuze kutazakira harageze ngo ujye kumwiyereka ufite ko ntacye ku rutoki harageze ngo ujye kwiyereka ahabu wa muntu wavuze kutazashaka ujye kumwiyereka uwetse nta muntu udafite ahabu wa muntu wavuze kuzafuta kize ujye kumwiyereka uri umukire nta muntu udafite ahabu harageze ngo tujye kwiyereka ahabu kandi ni muri uku kwezi kwa 10 mu mpera zako turajya kwiyereka ahabu ahabu wakwirukanye ku kazi kubera impamvu ze bwite urajya kumwiyereka none ufite amafaranga jojo harageze ngo ujye kwiyereka ahabu haleluya haleluya udafite ahabu yicarire ariko ufite ahabu ndaje mbabwira uburyo tugiye kwiyereka ahabu data wa twese ni mwijuru nshyigikira aha hantu ngeze niho hari ijambo nshaka kuvuga koko kwiyereka ahabu harandi mavuta umuntu abagiye kwiyagisereramo twa twese amaze kumwiyereka ahabu aramubwira ati ikintu kinzanye gahunda mfite kugeza izisaha ibintu binzanye ndi kubona akajagari akajagari mfite ndi kubona imana ebyiri muri iki kirere ndi kubona imana umugore wawe yazanye mu bishingiranwa nkabona n'imana yakoze ibikomeye yambukije abisirayeli nyanja itukura kandi izi mana zose ndabona mushaka kuzisenga kimwe ndabona mushaka kuzitiranya umwana wese ubyirutse araza bikamucanga wiga gardienne n'uga primaire muri kumucanganyukisha buzimana hitamo ari kwigishwa ya Ezebeli uburyo muyihana amaturo bagera kwibyaza hane kabyaza Sara bagera kuyambukije abisiraheli bagera kwatanze ibiryo Samaria mugashaka kuyivuga gace kandi ari kaze hanyuma rero ibintu ni bibiri turevana abantu murungabangabo igihugu kiri murungabangabo hanyuma ubwo kiri murungabangabo harakora ibintu bibiri guhamagara twese imana zacu iri busubirisha umuriro ubwo turahitamo ko ariyo tugiye gukora muri macye tugiye kureba imana bakoresheje bakuzinga niyo waje gusenga tugiye kureba iri busubirisha umuriro ntabwo muranyumva jya mu kirere cy'umwuka mubwire ijambo nagutumweho bigiye kumenyekana imana bakoresheje bakuzinga niyo waje gusenga tugiye kureba imana nyamana ya data we mfasha ahantu bahumve tugiye kureba imana bakoresheje bazanye muri amverope ikagutera ubushomeri kugeza izi saha niyo waje gusenga uyu munsi tugiye kureba irutinde ya gahunda ubujyewe ndi kuri tere ubujyewe ndi kuri edikota y'umuntu wakuzinze ndi kuri edikota y'umuntu wavuze kuzapfa nk'imbwa jyewe namaze kugera kuri tere zabo z'abavuze kuzashaka kubabajije niho ndi niho nageze z'abantu bavuze kutazabashakana niho ndi narangije kugera kuri tere y'umuntu wavuze ngo uzabyara umubajije nahageze ubu niho ndi tugiye kureba imana iri busubirisha umuriro ubwo iyo niyo turi buyoboke nguriza haleluya ebyiri nziza ebyiri haleluya maze muncongeremo umuziki mbanze nkunyuke kuko nageze kuri edikota y'abakonikoni nageze kuri edikota yaho bakurogeye nageze aho bakuzingiye nageze kuri tere yawe batambitsemo ibintu ngo ntuzongera gukora narangije kugera ku myenda yawe batwaye bakuzingiyeho narangije naha kugereye mu buryo bw'umwuka naha kugereye aho baguciriye umurongo ngo ntuzaharenga je narangije kuhagera kuri edikota bakoreraho inama zivuga kuzabimbwa narangije kugera aho hano nkubitiramo umuziki mbanza nserebrireyo mbanza noherezayo Imana, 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 Im
irambwiye ngo hari indwara yitwa diabete ikiriye muri riteraniro haleluya irambwiye hari umugongo wari waranze gukira ukiriye muri riteraniro professor hari umutwe wahora gukuryo wowe gamya aho ngaho ukiriye muri riteraniro professor hari umuntu urwaye iberere ikiriye muri riteraniro professor hari umuntu urwaye imyanya yo mu ruhumekero arakize professor hari ibizimba byo mu nda bimenaguritse biramenaguritse haleluya professor hari inzingo zicikaguritse abari barazinzwe ziracikaguritse oho taposayere professor hari umwaka umurogano upfuye ubusa urashiririye muri haleluya hari ubwako bw'inyatsi yagutwaraga amafaranga ukora irarangiye haleluya haleluya cyane we imana irambwiye ngo itanze adresse ifatika professor adresse ifatika professor muri riteraniro haleluya tanza kazi hari abantu icyenda babonye akazi muri uku kwezi kwa cyane kwa cumi hari akazi kabonetse professor hari amadeni yishyuwe muri riteraniro oh rapas kashe taposa professor kashe professor hari umwana ukize indwara yitwa marira muri riteraniro wararagurira hari igitero cy'abajura wambaye icyatsi kibisi imana iyobeje kubera aya masengesho wajemo ntabwo bagiteye iwawe bamaze iminsi bahaza ariko uwiteka arambwiye ngo arabayobeje hari gifte eshatu ugiye kwakira muri uku kwezi z'umugisha hari indwara y'agahinda imana ikirije muri iri teraniro Ha
duherwa ububasha bwo gutwika hari ibintu uri mu rwanda nabyo utagizemo uruhare
nyoko yapfuye yaragutanze mubapfumu ni wari wa mutumye uri kurwana n'ingaruka zabyo ntiwigeze umutuma mubapfumu ntiwigeze umutuma ngo akuragurize ntiwigeze umubwira ngo njanire imbuto ubwe yabaye nyirakazi itereyemo kubera imana yiringiraga none watandukanye nazo akakanya ngiye kugusharirira ngo utandukanye n'izo mana ziwanyu ngiye kugusharirira ngo utandukanye n'izo mana bagutambyemo kandi ahantu bagushyize n'umupfumu yapfuye bataramuhigura aho bagushyize n'uburacyaharambitse nyoko yapfuye atabirangije ibyo yakoreshaga intego atayigezemo akakanya ngiye kugutandukanya nabyo rimwe kabiri gatatu kambabwire birashoboka ko hari umuzimu bakwitiriye baguterekera bagukonegise nawo neze sa ukabugendana uwo mwuka wa nyogosenge wapfuye ukabugendana umwuka wa nyokorume wapfuye ukabugendana netuwaka z'umuntu wapfuye ntiwigize muri wabigize muri uhare wasanze wanyara ibyo bakora nta ruhare wigeze ubigiramo uri kurwana n'imbaraga utagize muri uhare kandi umusige naje ndi umuriro ugutandukanya n'izo mbaraga utagize muri uhare naje ntwika naje ncanye naje nkongora ndagutandukanya nabyo rimwe kabiri gatatu fire fire in the name of Jesus kugeza izi saha uracyarwana n'igisekuru cyahuvuka kidakira wariza gupfiriye ubusa wagenza amahanga urutwa n'uwagarukiye nyabugogo warwanye n'ibintu byinshi uri kurwana n'ibyo mu gisekuru uri kurwana n'ibintu utazi utagizemo uruhare uri kurwana n'imyenda batwaye barayitwara kugeza izi saha n'uzi itariki bayitwariyeho bayikurikorera n'umufindo aka kanya ndashaka ko tuyibarekera nka gutandukanya nayo netuwaka bakuboneragamo hagutandukanya nabo bajyanyaga pando ndusigara uwambaye baracyakubona muri netuwaka zabo ndashaka kugukura muri netuwaka z'abakonikoni nkoresheje imbaraga zo gutwika ibitambo rimwe kabiri gatatu fire karabaye ubu uyu munsi kugeza izi saha uri kurwana naho upfunditse uri kurwana n'umusatsi wawe baguza amafaranga muri saro bakurikirana aho ukoresha muri saro umusatsi n'izi saha baracyawukonegita n'ufite ku mutwe kandi kugeza izi saha ajya ntabwo ndi umuhanuzi w'umwana ngo nkubwire ngo jya kwiyogoshesha ibyo bikora abahanuzi b'abana jye ndi umuhanuzi w'umuriro ni ukuvuga ngo aka kanya netuwaka mfite nizo gutwika iyo misatsi bahora bakudongera bifashishije uwo nguwo usokoza ni ukuvuga ngo ubu ninjiye muri netuwaka mu bitabo by'abakonikoni mu bicaniro byabo aho baterekerera aho bavugiriza imana zabo tugiye koherezayo umuriro rimwe kabiri gatatu fire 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 kesha fire teketa kota ekerebo muta te posaire ndashaka kugukura mu kanwa k'abantu ndashaka kugusohora mu kanwa k'abantu ndagusohora mu kanwa k'abantu ndagusohora mu kanwa k'abapfumu ndagusohora mu kanwa k'abarangi ndagusohora mu kanwa k'abarozi ndagusohora mu kanwa k'abakonikoni ndohereza imbaraga z'umuriro aka kanya rimwe kabiri gatatu fire komera imana amashyi menshi cyane amashyi cyane we